Murakoze cyane wenda twatangira twibwira abadukurikiye nitwa Mukeshimana Japhet nkaba ari nge muyobozi mukuru wa Techno Market aba nabona abashinzwe marketing muri Techno Market so Techno Market uyu mwaka tubafitiye promotion ya 5% abantu bakoresha muri iki cyumweru cyose ibyendanye na printing na branding n'abakena promotional material abo ngabo bose turaganyiriza 5% muri gihe cyaturudirwa apari iyo promotion tubafitiye tufite team yacu ibakiriye gift uburi cyambere no kujyana n'abantu tugatukanezeranwa nabo muri gihe cy'umukino ko twe ducuruza service ikintu cyambere tuzabashyira dufite abantu babashimisha dufite abatwara amagare ku buryo budasanzwe dufite abatwara moto ku buryo budasanzwe abo bantu bose tuzabagera kugira ngo twishimane nabo kuko n'ubundi nibo dukesha ibyo nibyo dukesha imbaraga zibikora ikintu cyambere bashimye ni uburyo tubakorera ibintu byabo byinshi mu gihe gitoya ikindi cya kabiri ibintu bashimye twabarinze gusiragira abenshi bagendaga bajya mu bihugu by'amahanga bajya gushaka serivisi za printing ugasanga bagiye kwempirimisha ibitabo byabo mu bihugu byo hakuno abagiye gukoresha imipira hirya no hino mu ahantu atari mu gihugu ariko abenshi baragarutse turabakora mu gihugu cy'u Rwanda muri Techno Market kandi bishimira serivisi tubaha twahera ku buryo bw'ikoranabuhanga ubundi twebwe ugiye kuri murandasi waba uri mu gihugu cyangwa uri hanze yacyo tubarizwa kuri www.technomarketrwanda.com kuri urwo rubuga uramutse uduse kuri iyo website yacu ubona serivisi zacu kandi ukaba wanazigura tukazikugezaho ku buryo bworoheje ahandi dukorera ku buryo busanzwe dukora hano muri Kigali muri TD Mill ahateganye no kwandamaza.